tubahaye ikaze kuri Shema dosiye anartike mu bice bitandukanye muherereyemo. Turi ku isaha y'isa sita zuzuye z'ijoro, umwaka ni 2026, ukwezi ni ukwa gatandatu, umunsi twamaze twebwe kwinjira kuwa mbere, aho nge mperereye hano i Kigali mu Rwanda. Turi ku itariki 15. Bahaye ikaze irambuye cyane rero abaduteze amatwi, mukomeze kugubwa neza. Abaduteze amatwi mukomeze kugira ibihe byiza, abaduteze amatwi mukomeze guhirwa muronke aho udukurikiye uherereye, isaha udukurikiriyeho yose tuguhaye ikaze. Niba uzi ko utarakanda subscribe kandi ukaba ukeneye amakuru menshi cyane arambuye mu buryo burambuye cyane, kanda subscribe hano kuri Shema dosiye anartike. Nitwa Shema John, niyo mazina yanjye. Ninjye tubana buri munsi mu biganiro byacu. Ni ikiganiro kizajya kibageraho kuri aya masaha, kikongera kubageraho ku saha ya saa 10 turi live z'amanywa, tukaza kugenda tubabwira byinshi cyane babikomeza kugenda bivugwa. Ese mumeze mute? Mumeze neza? Reka nizere ko umeze neza cyane, kandi nizere ko Imana ikomeje kukurinda. Tugiye kugaruka rero ku makuru menshi cyane, ariko mbere yuko ninjira mu ngingo ngiye kugarukaho, Dr Pembe akorera ku Ijwi Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni muganga, avura indwara z'amarozi izananiranye zose. Ku bindi bisobanuro uraza kumwandikira cyangwa umuhamagare kuri izo nimero ziri kuri screen zawe. Akarusho, atanga free delivery mu gihugu cyose uherereyemo. Ikindi kandi Dr Pembe ugomba kuba wamwishyura serivisi yamazije kuguhereza. Ako niko karusho kuri we, cyangwa se niwe mwimererewe. Icyo kandi kikaba n'icyitonderwa. Reka twihute cyane rero mbabwire ku ngingo tugiye kugarukaho nyuma yo gusohoka rero kwa Pembe. Mbabwire ngo tugiye kuganira kuri aya makuru menshi cyane. Warikare imirwano, ikiganiro cyacu cyagishingiye ku mirwano ikaze hagati ya 23 na Wazalendo mu gace bita Buhimba. Yafashe indi ntera, tugiye kubigarukaho mu buryo burambuye cyane. Mbabwire uko ibyo mirwano byagenze ndetse nuko bihagaze, uruhande rwatsinze urundi. Turagaruka ku itangazo risesengura intambara iri mu Burasirazuba bwa Kongo n'imiterere y'umutekano uri muri Minembwe. Turabigarukaho mu buryo burambuye cyane muri iki kiganiro. Turaza rero kutangira aya makuru yacu, tuyatangira ahantu bita Masisi, ahantu hazwi nka Kibabi. FARDC yamazije kuyigarura biri completely, uduce 8 nibura 23 idutakaje mu cyumweru kimwe. Urabimenya neza byose. Ndakubwira Kibabi niki, kuva Kibabi ukandagira Rubaya. Reka nanahite nanakubitamo rwose hano mu byuma byanjye mite mbarebera mu by'ukuri uko bihagaze, ndetse kandi mbabwire ese byifashe bite kugeza amaginga ya ngaya. Ugira Rubaya uvuye Kibabi bihagaze bite? Mubimenye byose mu buryo burambuye cyane. So turaza kunyaruka rero tubabwire ku yindi nkuru yaje gutungurana cyane cyane kabisa, kilometero 20 zonyine n'eshanu ukandagira Rubaya. Turabigarukaho. Turagaruka rero kundi nkuru ivugwa kuri CIAC, aho bivuga ko u Rwanda ruvugwa mu kuva muri uyu muryango nyuma y'impaka zikomeye cyane za diplomasi ku bibazo by'umutekano muri RDC. Ibi byose tugiye kubigarukaho mu buryo burambuye cyane, ndetse kandi tubabwira uko byifashe ndetse nuko bihagaze. Ariko muze kureka nyasoreze ikinshasa. Aha rero ni kwa Perezida Antoine Felix Tshisekedi Chilombo, aho Perezida Tshisekedi rero ngo yatangije ku mugaragaro gahunda nshya y'irangamuntu ya digital RDC Pass. Ni irangamuntu rero nshya ku butaka bw'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ayo na makuru tugiye kurebera hamwe, aya na makuru tugiye kurambura muri aya masaha, tukagenda tubabwira buri kimwe cyose muri aya masaha, tugakomeza kugenda tubabwira uko ibintu byifashe. Ariko kugira ngo mubyumve neza, giye kuyahera hano kuri Frontline. Hano rero mba namaze kuvuga ati ikiganiro kirarambuye cyane,
niyo mpamvu mba navuze ngo abantu mwese muze kwisanga, muze kuba muri tayari cyane. Ariko ndagira ngo narabwire ko Minembwe naho turi buze kwigarukaho bitero by'indege byo mu kirere bino biragenda bihavugwa ku munsi w'ejo, ndetse kandi aho amakuru akomeza kugenda abigarukaho muri aya masaha turimo. Reka twite cyane rero, ni intsinzi yaje gushimisha igisirikare cya leta ya Congo FARDC. Kwigarurira agace ka Kibabi ni ibintu bidasanzwe. Kibabi navuga ngo ni localité ikomeye cyane, si groupement kuko za Nyakigano, za Runigi, ibi bice byose mubona byagiye bivugwa byose biri muri iyi localité ya Kibabi. Mu by'ukuri ku muhanda cyangwa se ku nzira isanzwe ni kilometero 25 gusa ukandagira muri Minero Zone Rubaya uvuye ahantu bita Kibabi. Naho ku murongo ugororotse cyangwa se ku ikarita ishobora kuba hafi yawe, nibura uva Kibabi ukandagira kuri Minero Zone Rubaya ni kilometero 20 zonyine, kugera kuri kilometero 30 uhakandagira. Ndagira ngo mbabwire ngo kuhigarurira ni intambwe idasanzwe yatewe n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC. Amakuru mashya rero tubazaniye, ingabo za Congo ubu tuvugana biri completely agace bita Kibabi bamazije kugashyira mu biganza byabo, nkuko amakuru aturuka no kuri front line cyangwa se muri axe z'urugamba abivuga. Muri teritwari ya Masisi inkuru iragira iti Kibabi yigaruriwe na FARDC n'abafatanije, ndetse kandi barimo barahangana n'inyeshyamba za 23. Igihombo gikomeye cyane kwarwanya inyeshyamba za 23 kuko uduce 8 mu cyumweru kimwe baradutakaje. Urugamba rwamazije kuba imberenge. Nababwiye ngo iki kiganiro kibarakasa mutwe umuntu cyumvishije abagomba kumva buri makuru yose. Ni mu karere ka Masisi amakuru y'umutekano akomeje kugaragaza, ndetse buri kimwe cyose aravuga ko habaye impinduka zikomeye cyane ku rugamba, aho igisirikare cya Congo FARDC bibaye completely kigaruriye agace ka Kibabi, bivuga ko kasubiye mu maboko y'ingabo za leta ya Congo FARDC, ndetse kandi n'imitwe ibafasha irimo waza VDP izwi nka waza Hendo. Ibi kandi bikabivugwa mu gihe hari raporo zigaragaza ko ubutwa 23 waba waratakaje nibura uduce 8 hano muri teritwari ya Masisi mu cyumweru kimwe gusa mu mirwano ikomeje mu bice bitandukanye nk'uko amakuru akomeza kugenda abivuga. Kibabi rero yagarutse mu maboko y'ingabo za leta ya Congo FARDC. Amakuru aturuka mu bice bya Masisi aravuga ko ingabo za Congo n'abafatanyabikorwa bazo bamaze gufata ibi bice bya Kibabi nyuma y'imirwano ikomeye cyane yahuje impande zombi. Ni intsinzi ivugwa ko yaturutse ku bufatanye hagati ya FARDC n'imitwe y'abazalendo, kandi ikomeje gushyira mu by'ukuri imbere ibikorwa byo gushyigikira iki gisirikare cya Congo, ndavuga imitwe ya VDP, ndetse kandi mu gihe kandi bamaze kwiyemeza mu by'ukuri gukora ibishoboka byose bakigarurira ibice nk'uko amakuru abitangaza. Impinduka rero ni nyinshi cyane kuri uru rugamba rukomeje kuvugwa hano muri Burasirazuba bw'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Ndagira ngo babwire ngo impinduka ni nyinshi cyane kubera ko FARDC ikomeje ibikorwa byo gukomeza guhashya abarwanyi b'inyeshyamba za 23. Ku munsi w'ejo nabisesenguye mu buryo bwiza cyane, ku munsi w'ejo nabigarutseho mu buryo bwiza cyane. Ndibuka neza ko nabwiye abantu mudukurikiye ndababwira nti game ya FARDC ni uguca amaboko abarwanyi b'inyeshyamba za 23, cyangwa se uyu mukino FARDC irimo irakina ntago izi nyeshyamba zizawushobora. Ubu tuvugana niba abarwanyi barimo barashyira imbaraga zabo mu ntara Kivu y'Amajyepfo, abandi bagahita babagira ibiki, baba advance cyangwa se bakora offensive attack mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Abasirikare bose bari mu ntara Kivu y'Amajyepfo bahangamiye kuri Minembwe, ndakurahiye. Kandi no kuvuga ngo ahangahe ikintu bita resistance y'urugamba izagorana. Iyi gahunda FARDC yatangiye bita Gelao izagora cyane, izagora abarwanyi b'inyeshyamba z'umutwe wa 23. Ibi ndabivuga nshize amanga,
ibi ndabigarukaho nshize amanga, ndimo ndababwira ngo mwitegure cyane. Biravugwa ko cyangwa se amakuru atugeraho M23 imaze gutakaza ibice 8. Uvuga ngo raporo zirimo zirava mu miryango ikurikirana umutekano muri aka karere ziravuga ko mu cyumweru kimwe gusa muri teritwari ya Masisi umutwe w'inyeshyamba za M23 waba umaze gutakaza uduce 8 dutandukanye, uduce tugera ku 8 hano muri Masisi. Ibi bikaba kandi bikubiyemo imidugudu n'utundi duce duto dufite akamaro ku migendekere y'ibikorwa bya gisirikare. Harya ubwo icyo tutasesenguye ni igiki? Bantu mudukurikiye, intambara irimo irabera hano muri East Congo muyitege. M23 rero ivuga ko ngo igifite ubushobozi bwo kugenzura ibice bikomeye kandi ko ikomeje kwirwanaho mu duce dutandukanye kandi dufite akamaro. Nibyo ikomeje gushimangira, nibyo ikomeje kuvuga, ariko mwoka byaramwe intambara yo ikomeje kwabana akasa mutwe. Kumva FARDC ngo yamazije kwigarura Kibabi, ndagira ngo mbwire abantu ko ari igikorwa kidasanzwe ku ngabo za leta ya Kongo. Intambara muri Masero irimo iravugamo impinduka zikomeye cyane kandi zihuse zikozwe mu buryo buri direct, aho uduce tumwe dufatwa ndetse n'uruhande rumwe mu masaha make cyane kandi tukongera gusubira ku rundi ruhande. Ariko uyu munsi ni FARDC ikomeje gukonfirima ibice. Hari haciyeho iminsi ari FARDC irimo irafata ibice bagahita babiyaka, ariko iki cyumweru cyose tuvuyemo, aya makuru mbabwire yuko asoje icyumweru, iki cyumweru cyose tuvuyemo aba bahungu bavuze ko badashaka na busa. Berekanye itandukaniro rikomeye cyane kuri izi nyeshyamba z'umutwe wa M23. Impuguke rero mu mutekano zo ziragaragaza ko imiterere y'imisozi ya Masisi irimo iratuma kurwana ku kugenzura ibice birimo biragora abarwanyi b'inyeshyamba za M23, kuko kugeza ubu abasirikare b'uyu mutwe batangiye kuba bake cyane. Abasirikare b'uyu mutwe ngo batangiye kuba bake cyane, kandi ikidana kigarutse ndabwira ni mu gihe binjiye muri terime ya guerrilla war. Ndakurahiye. Kandi ni FARDC imaze imyaka 3 ihanganye n'aba basore bagiye bayikubitisha akakano. Ubundi ngo M23 mu mirwanire yayo yafataga abasirikare 5 igasa nk'ibatambye, kavuga ati mwebwe mugiye kujya mu mujyi wa Uvira murasa amasasu. Noneho mu ntangiro z'urugamba abakongomani yo bumvaga amasasu urufaya baravuga bati turatatswe. Kubera rero n'ubundi ko habaga hari imbaraga ziri Kinshasa zafashaga abasore, zigahita zibwira abandi bati murumva ko mwatangiye kuraswa, nidushaka ko abaturage bari buze kugira ibiki, bari buze kuraswa, mukore reprise strategie. Bagahita bagira ibiki, basubira inyuma. Nuko M23 yogoza ibice, nuko M23 yafashe ibice mu buryo buyoroheye. None FARDC ndetse n'abafatanyabikorwa bayo kubera ko bafite igisirikare gihagije, barimo gushyira akantu gakomeye cyane kuri izi nyeshyamba, barimo kurwana ya systeme yabo. Ubu intambara irakarishye muri Minembwe. Urumva uri Minembwe niyahamagara uri Masisi barimo baramwaka ibice, ati nyamuneka turakora iki, kubera ko ururi kumbwa ruri no kuki, ruri no kumuhigi. Urumva rero biragoye cyane kabisa. Nababwira ngo abasore bari mu bihe bikomeye cyane. Agace ka Kibabi rero ubu tuvugana biri confirmer completely kamajije kujya mu biganza by'ingabo za leta ya Kongo FARDC, kugeza amagingo yangaya n'abafatanyabikorwa bazo aribo waza VDP bakaba bamazije gushimangira ko aka gace rwose ubu kari mu biganza byabo. Ibi biri totalement sincere speaking, FARDC na Wazalendo bambuye inyeshyamba z'umutwe wa M23 agace bita Kibabi. Ayo ni amakuru mashya mugomba kuramukana, ayo ni amakuru akomeye cyane mugomba kumenya
ibi ni bikomeye cyane mugomba kumenya. N'ingabo za Kongo rero ziri kubyina intsinzi muri aya masaha rero, mu gihe abarwanya inyeshyamba z'umutwe wa 23 agahinda kenda kuba turitsa umutima. Imirwano ikaze hagati ya FARDC na 23, nababwiye ngo frontline nyinshi cyane aba bazifunguye. Niyo mpamvu rero niba warahisemo gukanda subscribe hano kuri Shema Dossier Anarctique, imirwano ikomeye cyane yongeye kubura aho bita Buhimba. Ubwo rero niba warahisemo kudukanda subscribe, niba utaranayikanda ntunacikwe, umeze neza cyane kuko amakuru agomba kukugeraho. We nurambirwe n'iminota, ntuze kurambirwa n'iminota kuko nta sogonda na rimwe ntari we ndimo ndavuga amakuru. Mu karere ka Walikare muri teritwari ya Buhimba harimo harumvikana amasasu akomeye cyane hagati y'inyeshyamba za 23 n'imitwe yitwaje intwaro ya Wazalendo. Mu gitondo cyo kuri uyu munsi twavuyeho cyangwa se cyo kuri iki cyumweru, mu by'ukuri Wazalendo bakozanyijeho n'ingabo za M23 cyangwa se z'imitwe yitwaje intwaro ya 23. Iyo mirwano rero ngo yanaje gutera impungenge zikomeye cyane ku mutekano w'abaturage muri ako gace ndetse n'ahandi hatandukanye muri teritwari ya Walikare. Namenye amakuru ko wagabye ibitero ari uyu mutwe wa Wazalendo ndetse kufatanya n'ingabo za Kongo FARDC, ariko kandi bivuga ko baje kurasana biratinda. Mu gihe Buhimba rero ishaka kugirwa libere n'iyitwa coalition y'ingabo za leta n'aba basore ba Waza VDP. Buhimba rero ni kamwe mu duce dukomeye cyane, kandi Buhimba ni kamwe mu duce turi strategic ku rugamba kubera ko ugakontorora uburi muri akontorora ibice byinshi cyane hano muri teritwari ya Walikare. Ni imirwano rero nkuko mbibabwira yateye impagarara mu baturage. Amakuru aturuka rero mu baturage bahitwa Buhimba aravuga ko urusaku rw'amasasu rwatangiye kumvikana mu masaha ya kare cyane mu gitondo, aho impande zombi zishinjanye kugaba ibitero ndetse no kugerageza kugenzura ibice by'ingenzi by'ako karere. Abaturage benshi rero bavuga ko bahise bahunga mu bice bifite ndetse umutekano akaba ariho berekeje, abandi bakihisha mu ngo zabo kubera ubwoba bw'uko imirwano yakomeza kwiyongera. Impande zombi ndetse zirimo zirakomeza guhangana hano muri Buhimba muri teritwari ya Walikare. Impamvu zishobora kuba rero intandaro nk'uko bitangazwa ku mugaragaro icyateye imirwano mu by'ukuri nuko intambara mu by'ukuri hano n'ubundi irimo iragenda iba uko bukeye n'uko bwije. Teritwari ya Walikare rero ikomeza kugenda ivugwa mu rugamba ruri hano burasazwa bw'igihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo, ariko ku ruhande rw'ingabo za leta n'abafatanyabikorwa bazo barimo iyi Waza VDP barashimangira ko gahunda bafite ari ukwaka inyeshyamba z'umutwe wa M23 ibice bitandukanye, by'umwihariko bagaba bashaka rero kunetraliza aba barwanyi. Barashimangira ko umutekano wa RDC ugomba kugerwaho uko byagenda uko ariko kose. Aha ni ku ruhande rwa guverinoma. Niyo mpamvu rero bavuga bati ibitero Walikare ntibyapfa kugira ibiki guhosha. Walikare ni agace mu by'ukuri navuga ngo kari strategy mu rugamba cyangwa se mu ntambara, kubera ko kabamo amashyamba menshi, karimo ubwisho bwinshi, ariko kandi kakaba gace gatunze umutungo kamere wa Kandare. Aka kanya rero niyo mpamvu inyeshyamba zagiye gukambikayo, ariko ku ruhande rwa guverinoma bakavuga bati turi kuri objective, ntitukiri kwirwanaho ahubwo turi kuri objective igomba kugira ibiki kwambura abanzi bacu ibice ndetse no kubasubiza inyuma. Niyo gahunda, nicyo bafite, nicyo gitekerezo barimo kugira ibiki barimo kugenderaho. Barashimangira ko igisabwe icyo ari cyo cyose bagomba kugikora bakanitirariza umwanzi ari wo iyi mitwe yitwaje intwaro. Niyo mpamvu rero bavuga bati urugamba Walikare niyo mpamvu dukomeje kurushimangira mu bice bigiye bitandukanye. Aba rero ni abarwanyi b'inyeshyamba z'umutwe wa 23 bakomeje guhura n'urujya n'uruza rw'intambara mu bice bitandukanye. Nubwo mwumva tuvuga za Kavumu bimeze nabi, nubwo mwumva tuvuga za Nyiragongo n'umuriro,
mbega nyine ni kwa kubura uko tubagezaho amakuru nyine nk'abantu. Urabizi neza ko uri umuntu nanjye ndundi, izo mbaraga nyine zo kuyavugira rimwe, ariko abantu badukurikiye murabizi ko hari aho turimo kugenda tubakurikirana buri kimwe cyose. Iyo ni intambara rero ikomeje gufata indi ntera, ndetse kandi amakuru aragaragaza ko ibintu bitoroshye, ndetse kandi biranagaragara ko urugamba rukomeje kuba akasamutwe hano kuri front line. Shema dossier analytique rero ubwo twari twerekeje imikoro yacu iwarikare. FARDC ikomeje guhangana na 23, ariko kugeza amagingo yangaya nta makuru arambuye yo ko Buhimba yaba yamazije kongera kuba recap cyangwa se kuba libere. Ubwo turaza gukomeza kubakurikirana ejo amasaha nk'aya ngaya, tuzaba tuvuga uko byifashe cyangwa se tugaruka uko bihagaze hano muri teritwari ya Warikare. Kandi abantu mukomeze kudushyigikira ibiganiro byacu mu bisharinge bigera ahantu kure cyane, kuko duhari ku bwanyu. Rero aho hari Warikare, ubwo ndacyari muri zone ya axe z'urugamba, ndanayivamo binatinze cyane kubera ko ndayivamo njya mu byo gusoza. Ariko reka tugaruke ku ntambara nanone irimo irabera muri Minembwe. Ahaho nanahiriwe cyane, niriwe mpavuga byinshi cyane. Abantu munkurikiye kubivuga News Info mwabyumvishe ko nababwiye amakuru pe. Ugira icyo nshinza kinshinze, buri kintu cyose uko gisohotse ndahita nkibageza. Ariko ahangaha mbanje kunonosora mu rwego ngo rw'ibikorwa by'intambara. Hari isesengura ririmo rakorwa ku ntambara irimo irabera hano muri Fizi, Mwenga ndetse na Minembwe muri teritwari ya Fizi, mu misozi miremire izwi nka Haut Plateau. Aka kanya ingabo za Kongo ziri mu bice bitandukanye bya Minembwe kugeza amagingo yangaya. Rwuvuga ngo Minembwe ni umujyi cyangwa se ni centre imaze igihe kigari cyane, ndetse kandi ukaba umujyi uri strategy ku rugamba, kubera ko buri urimo urayikontorora, urimo urakontorora inzira nyinshi cyane zihuza Mwenga, zihuza Uvira, zihuza n'iyi Fizi. Donc icyo nshaka kuvuga rero, ntago FARDC irigarura Minembwe centre. Nukuvuga ngo iyi twirwaneho bari buze no kuhashirira, kuko kugeza mu ijoro ku isaha y'isaha 4 z'ijoro nibwo natangiye kurikodinga aya makuru. Amakuru mfite nuko ahitwa Minembwe twirwaneho Red Tabara, AFC M23, FARDC, Wazalendo na FDNB bari barimo kuketana. Intambara irimo iraca ibintu. Urugamba rwahaberaga na magasa kuri iyo saha. Ushobora kuba unyumvisha amasaha y'igitondo, ariko iyo saha ry'amakuru yangeragaho iyitwa twirwaneho Red Tabara na 23 banze kurekura umujyi cyangwa se centre ya Minembwe. Basutse abasirikare, FARDC yasutse abasirikare, n'ubu ngubu biracyari biracyacika bikayoba, kandi birumvikana niba ari zone strategy yahita ifunga cyangwa se zibiri inyeshyamba biragoye cyane. Kuko mu gihe muri buze kumva ngo FARDC serebuye Minembwe, tayari mwe mwiteguye kumva neza ko ibyama 23 ibyatwirwaneho birangiye, kubera yuko FARDC nayo itakaza iki gice cya Minembwe mu bice bigiye bitandukanye. Yahise ibura n'akaga, Uvira yahise yatakwa, Mwenga nibwo abarwanyi ba 23 bahinji. Ibyo ni nyine ni ukuvuga ngo ni vice versa. Ubu tuvugana Minembwe irimo iraberamo isibaniro
ariko kandi aho inzovu zirwaniye ibyatsi nibyo bigira ibiki bihangirikira. Ubwo victims mwamazije kubumva, ni umuturage, ni uri mu kaga, ni uri mu bibazo, ni uri mu bihe bidasanzwe, ni ukomeje kugirwaho ingaruka n'iyi ntambara irimo irabera hano mu burasirazuba igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Minembwe ni FARDC ku isaha y'isa 12 z'umugoroba wo kuri iki cyumweru yazamuye drone yarasha abarwanyi b'inyeshyamba za 23 irunda n'ahantu bita Ruhinamavi, Gakenke, Bidegu, Karingi, n'uduce tuherereye mu misozi ya Minembwe. Icyo mbabwiye nuko Sukhoi na drone zaje gutanga isomo rikomeye cyane kuri izi nyeshyamba z'umutwe wa 23. Mwabantu mwe, ayo ni amakuru arimo arava mu misozi miremire hano muri Haut Plateau. Ibintu bikomeje kuba kasamutwe, urugamba rukomeje guca ibintu. Umutwe w'inyeshyamba za 23 urimo kuraswa n'indege z'intambara ku kigero kiri hejuru cyane. Ibi ndabivuga mbibabwira kandi ndagira ngo babwire yuko ubu rwabuze gica muri iyi axe, rwabuze gica. Abantu munkurikiye mu byumve neza, urugamba hano rwabuze gica. FARDC rero dutegereje uko biri buze kuza kurangira. Ese iri buze kuvirira? Nabyo birashoboka cyane. 23 iri buze kuza kubakanira iresist Minembwe. Ese iri buze guta resistance ihahunge? Ese biraza? Ariko abasirikare benshi boherejwe ahantu bita Minembwe. N'umuriro urimo uraka. Reka dukomeze kubakurikirana amakuru. Ejo ku isaha nk'iyi ngiyi turaba turi tayari. Isaha y'isa 6 z'ijoro tuzajya tubageza ikiganiro cya buri munsi saa 10 z'amanywa tubagezeho live. Iyo niyo shema dossier anarctique, niyo gahunda yacu, nicyo tugomba gukora. Abantu mudukurikire rero mwebwe, icyo musabwa no gukanda kuri subscribe, bundi nkabageza amakuru. Breaking news ni kubivugwa news info, kubera ko namaze guhaguruka. Yego, ayo rero ni amakuru arimo aravugwa mu misozi miremire. Urugamba rwo ruracyari mu mahina, turaza kureba ikiri buze gukurikiraho. Ariko indi nkuru iravuga ko u Rwanda ruvugwa mu kuva umuryango wa CEEAC nyuma y'impaka zikomeye cyane ngo za diplomasi ku bibazo by'umutekano muri RDC. Ni ku rwego rwa diplomasi yo mu karere ka Afurika yo hagati hakomeje kuvugwa inkuru ikomeye cyane ivuga ko u Rwanda rero ruvuga ko ngo rwaba rwavuye mu muryango w'ubukungu bw'ibihugu bya Afurika yo hagati CEEAC, nyuma y'impaka ndende zishingiye ku bibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo. Imyanzuro rero ikavugwa ko ngo ije mu gihe hakomeje kuba amakimbirane ya diplomasi hagati y'u Rwanda n'ibindi bihugu byo mu karere, cyane cyane ku birebana n'intambara yo mu burasirazuba bwa Kongo, aho Kinshasa rero ishinja u Rwanda kugira uruhare rukomeye cyane mu mutekano muke w'ako gace. Impamvu z'iyi myanzuro rero amakuru akomeje kuvuga ko mu by'ukuri ni amakuru ava mu rwego rwa diplomasi, aragaragaza ko ibihugu bigize CEEAC byaba ngo byagaragaje ko bidashyigikiye byimazeyo imvugo ya Kigali ku bijyanye n'intambara iri mu burasirazuba bwa Kongo, cyane cyane ku birebana n'umutwe wa AFC M23. Bivuga ko rero ngo byaba byarateye impaka zikomeye cyane mu nama za diplomasi, aho ibihugu bimwe byagaragaje ko hakenewe kurengera ubusugire bwa Kongo, gushaka ibisubizo bihuriweho ku mutekano w'akarere, ndetse no kugabanya imvugo zishinjanya hagati y'ibihugu byombi. Imiterere y'umubano wa diplomasi hagati y'u Rwanda na Kongo
mu myaka ishize umubano hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo waranzwe n'ubushyamirane ku birebana rero n'umutekano w'akarere ka Kivu, aho guverinoma ya Kongo iyobowe na Felix Tshisekedi ishinja Kigali gutanga inkunga y'imitwe yitwaje intwaro, mu gihe u Rwanda rwakunze narwo kuvuga ku mpungenge zarwo zishingiye ku mutekano w'igihugu n'imitwe irurwanya ikorera muri RDC. Icyo bivuze rero, abasesenguzi mu bya diplomasi bavuga ko ikibazo kigaragaza ukwiyongera kw'igitutu cya politike ku muryango w'akarere ku Rwanda ndetse no gukomera kw'ijambo rya RDC mu biganiro mpuzamahanga, nk'uko ndetse bikomeza kugenda bigaragara ngo ni ukwiyongera ku ruhare rw'imiryango nka CEAC mu bibazo by'umutekano. Ibi rero bikavuga ko ngo ari byo byaba byatumye u Rwanda ruva muri CEAC. N'u Rwanda rero rurimo ruragenda rugarukaho cyane, n'u Rwanda rurimo ruragenda ruvugwa kugeza amagingo aya ngaya. Inkuru ikomeye cyane rero nuko amakuru arimo aracicikana ku mbuga nkoranyambaga, nabonye ari n'urupapuro rurimo ruracicikana, biravugwa ko rero rwaba rwamazije gusohoka muri uyu muryango. Iyo rero ni amakuru arimo aragenda tugeraho. Murabizi ko iki kiba ari igitondo cyo kugira ngo turebere rimwe amakuru ndetse na byinshi cyane biba bikomeza kugenda biyavugwamo. Wowe icyo usabwa nta kindi ni ukutwereka urukundo, ugakanda kuri subscribe cyangwa se s'abonner, ubundi natwe nta kindi ni uguhita tubagezaho amakuru yose uko yakabaye. Twarabyemeye kandi twarabyiyemeje, kandi buri icyo wiyemeje uragikora. Gahunda rero niyo ngiyo y'amakuru. Reka nyasoreze kuri Tshisekedi watangaje kumugaragara izuba riva gahunda y'irangamuntu ya digital RDC Pass. Ni kuri wa gatandatu tariki 16 Kamena 2026 Kinshasa. Ukuru w'igihugu Tshisekedi yayoboye umuhango wo gutangiza umugaragaro gahunda nshya y'igihugu y'irangamuntu ikoreshwa mu buryo bw'ikoranabuhanga yiswe RDC Pass. Uyu muhango rero wabereye muri Center Culture et Artistique de Paix Afrique Centrale, witabiriwe ndetse n'abayobozi batandukanye bo mu nzego za leta bahagarariye ibigo n'ikoranabuhanga ndetse n'abandi bafatanyabikorwa mu rwego rw'iterambere n'ikoranabuhanga. Intego nyamukuru ya RDC Pass ni gahunda ya RDC Pass igamije gushyiraho uburyo buhamye kandi ngo bugezweho kandi bwizewe bwo kumenyekanisha abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iyi systeme kandi izifashishwa mu kugabanya ikibazo cy'imyigaragambyo cy'inyangamugayo n'impapuro mpimbano, ntago ari imyigaragambyo. Iyi systeme rero izoroshya serivisi za leta ndetse n'iz'abikorera, izateza imbere rero ngo uburyo bwo kubona serivisi zifashishwa ku ikoranabuhanga, kandi izanongera umutekano w'amakuru y'umuturage. Rero RDC nayo ikaba yinjiye muri iyo systeme yo kugira irangamuntu yikorana buhanga. Uwo rero ni umukuru w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yitwa Antoine Felix Tshisekedi Chilombo, ukomeje no kugaragaza impinduka hano i Kongo cyangwa se RDC muri rusange. Ngabo rero nanone kandi waje guhangana n'ibibazo by'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Reka mpinira aha mbashimire bakunzi ba Shema Dossier Anarctique, ngira ngo mba ndambuyemo amakuru menshi cyane. Murumva ko ari ikiganiro kiba gihatse byinshi, niyo mpamvu mba nshaka ngo mukigeze ahantu kure cyane. Ariko ndashima cyane uko icyejo mwakirebye byampaye icyizere gikomeye cyane. Nabonye ko muri abataramu kabisa, nabonye ko muri abagaciro. Murakoze cyane, murakarama, mugire igitondo cyiza, mugire amanywa meza, mugire umugoroba mwiza, ibihe byiza. Kandi natwe twiteguye kujya dukomeza kujya tubagezaho buri kimwe mu byo twabemereye, nuko tugomba kujya tubana namwe. Murakoze cyane, murakarama.